barumva buri aya mafaranga nimara kuyafata nzahita mfata umugore wanjye mujyane ku gisenga. Nimvira aho ubera ikigo naho washatse ikintu cyaguteza imbere ugiye kujya kuyanywera nta n'isoni. Ntabwo byavuze ni usijye gushinga ibyo umuntu ushaka ugasanga uranapfuye. Sawa ushaka kuramba we genda uzimwe. Ariko mureke gucyocyorana tugende tuzinywe nawe nutazinywe uzihorera uzaramba ibyo twituye. Ubwo ndabona n'abayobozi bacu n'abayobozi bacu mazi kamwazi muzera imvura se nayo erega amafaranga ugomba kuyashyikira cyangwa ntayahari kugira ngo utayahindukiye wasanga bayakumwanya nizo ubwo ndamutse nze ngasanga mwagiye reka ubwo naba ndaburije. ariko we uzi ko umaze akantu nkumva ugigise ku bwonko. hari igihe njya mvuga ati aba bantu tubitse amafaranga ugiye kuyareba nkabura ugasanga n'ibyo bazayariye. ubu si ubona twapfa kubika amafaranga kugeza nabi ibyo biyatwara gusa iyo utabwirwa kuri banki cyangwa ubwanjye nayabika nkajya nanayajyama hejuru ntawayamura hejuru naryamye hejuru reka yawe ndakomeye ariko ninde wakina ifaranga Ayo nta wayamutwara. Se twebwe bayamutwara agira ngo twebwe yadukira. Uragira ngo se twe baramutse bayamutwaye tuyandukire ko twamuturika. oya ariko namwe mwabana mwe mugakabya ahubwo se abandi barebe ko niba tukiri bakeya. wanjye barampamagaye wana kandi namwe ko umugore akanyama ukuri ariko nawe mugiye gufata amafaranga bigendere wa madamu nawe yabika bakare kijye cyagiye mugiye umugore wanjye nta muntu utishimye. umugore wawe sinakuje kubyuza ibiganiro byanzana n'umugore wawe ngo bigende uramundasa umugore wanjye umugunana mu rugo n'umusohoka aheze ngo wampunze ntiwivuge nyine naramushatse nuko utabivuze ariko nyine ntabwo n'ubundi mu bwabo butandukane nyuma y'urugo yo mu rugo tujye natwe dukora gahunda zacu urabyemeza ntawamenya bivuga biba bitandukanye muri arisenali iyo yafashe yawe kaho nyumvi uhabariya yawe se kugabana ukwa nanjye nkagabana ukwayo mbese ugiye gukora iki cyatumye ugabana n'ayayo. ariko abakobwa bose bo mu gihugu nibo ugiye kujya ubambarira kotegi. none se ubwo amafaranga yose tugiye kugabana urayihereza ujya kuyagura kotegisi ibyo ni ibiryo cyangwa ushaka gusigaye ujya uzamuka nazibye umunyeshuri rwose ubigenza ute? ndi mpamvu bakubwira nyine zina kotegisi zingana kuri ibyo utarahereza rwose urabizi ntabwo muri bitungurana ndetse buri munsi buri kwezi ariko siwananiwe kunereza ariko inzu yineye ntabwo ihagarara none ntabwo urayinera ceceka tutiteza abantu uyu mugore abanjije akoze ubinjiji ujya gukoresha kotegisi ufite urubuno rungana iki ngubu two kwambika iyo ntuzi ariko se reka basi se wiki hari icyo wabonye nenda gukundiye gukoresha ibintu bingana gutya ariko uyu muntu agomba kucyandika neza ceceka aho ngaho uko turi kubibona ndetse turi kugura reka kuza nongeye kubabwira ko ushaka kugura kotegisi mu mafaranga ye ngaho ashaka kugura ibya kotegisi yapangiye kandi ituze ubyemera reka mubwire urongera gupangira amafaranga yanjye kandi apangiye kuyanywera inzoga ndaguhamya ko randa gasore urumva ibintu tutari kuganira n'umukobwa oya byo mubyihore mujye mureba ibibareba ahubwo reka mbabwire ko turi kuganira kuri arisenali haba hivanze n'ibindi bintu
Nakomuyoboye tubwire. ariko se mugabanye urusaku dutangire gahunda yacu butatwiriraho twumva n'ibyo mu cyumweru mutubwire mu kanya. hano gacupa karanaryoshye reka rero babwire wowe n'umuyobozi wabo nkabana nakunda n'amafaranga kugeza atari ayawe ariko ushatse kuvuga iki madamu madamu se njye ndi umugore wawe ako umugore Ernest muceceke mwese noneho rero batubwire uko ibintu bigiye gukorwa. maze rero nkuko mubizi ko nkunda amafaranga ngiye kubaha raporo uko ibintu bimeze wowe Titi urimo ideni ry'ibihumbi 80 kandi wagomba kugabana 41. uranyumvira umusegati araguza amafaranga yose twatanze ntawe yumva kabisa mbese niba agiye gufata 1000 niba ufata 80 yawe bafite n'iki ibyo byo gusa amafaranga yose najya barisaho kandi wowe uri kurwana n'iki uri gushya gute nawe ntabwo ari ayawe wowe fata yawe ayibere ariko shiri niba numvise neza amafaranga ko numvise ayabazemo ayakoresheje abantu bagiye ubuza nyine mu bintu gukora y'iki nageze umuriro mwinshi bituma uganayo nyine hanyuma njyewe wari wakize wamuranyuye indyo mbi ushatse kuvuga iki kurya iryo imwe bituma umuntu adakurana ikivumba ariko iyo nibinze hirya akagenda agashaka akana nyine gafite muri za ndabo listen guhera uyu munsi ubu uzaba mu buzima paka oya ntabwo nzaba ntabwo nyine nzabyongera ntabwo urugendo wacyangwa uwo muntu muzima mbure n'igicucu bingana gutya ufata amafaranga 80 ukajyana mu buzima nyine ntabwo nzongera si hasigaye 1000 se dore hasigaye 1000 kandi numvise uvuga ko ukeneye gutegisi kugura n'isano ubu ufitemo imifuka ine ya gutegisi ubwo se ubwo amezi ane uzajya mu mihango nigura igihumbi imifuka 3 irava muri icyo gihumbi ntari ugurira icyo gihumbi se aho gusaba 80 yawe tuba ariyo turi inde hanyuma urumva utanyiciye umushinga wowe umushinga ariko uri ikote gisubaho ubwo ngubwo bwari umunsi unerinde ntazongera kujya mu ntango ntayo gutera asoni ndayigutera utese kandi icuye tujye kurya 80 ijoro ndagutera none umwaka hari isama ariko urakatati mwiyibeshya kwizigizaho gato byose twakumwirebera mu niba numvise neza uvuze mu kiwandaya indani menye indi yaturiya ndamukunda ntabwo ngiye nahita njya kumukunda mutugabanye icyo gihumbi nyibike ngaho ndebe njye nyize muri Itsinda none ko harimo abatindi benshi disize ariko nawe naje hano nze kurya yanjye mu masoko tungana uko nguko hari n'umuri kurya yawe muve muri ayo mateka mwari murimo reka turebe uwitwa Aphrodis cyangwa se Afro nk'uko bisanzwe Afro nawe reka vugaruke wagurije 89 kandi mu Itsinda ufiteho 80 nizere ko ikintu wagize gera vuba vuba yose zasha wewe wavugaga ngo turi gukurira yawe sinumva ahubwo rero turi n'ideni ahubwo rero bakujyana kugufunga ko ndumva waranasase mwimutinda aho ngo washangiye n'undi mba namubonye kare ni sama bwana rwose niba ndashaka ubwo ari bwigabanire igihe umushiri munsi urarara neza twikomereze akoze ahagarara buri mushyiro cyangwa se habaye ubukwe ariko njyana kijya kugenda yewe
Ikibazo cyari gishyize akabagira ubuzima ryanjye ariko twasayirana ako wakagabo wadukijije waduhaye umutekano uri rubagarika ndakupfunira nako kubete ngumi gukuremo izo nzoga ako bugabo iyo nagiye barazi kuna ari umusore mwiza ubwo noneho urakuza ariko si ntiyahinduka ariko byibura zakomeye ntarugende va mu nzira ariko kuba rufite umukobwa ko abanyakabari baza badukiza uyu Sebe ku mafaranga yacu ushaka ikirayi akazu kakabari utwara oye reba ari bafite tukana bari kwishyura ndaje kudusibira ko ariko ibyo mubireke njye afro kumyasakuzaga nk'umuntu w'ubugabane menshi biba byumvikana ahubwo ntagira za mafaranga yacu ahubwo umucunga atiruka nawe ashaka kwiruka oya ntabwo yakwiruka yakwiruka afite n'ibyo 9,000 mwaka tubigabanya se kutungu ubundi mu gatsinda nyine twagiye kurwana sinakubwiye gusinyira bishobora marindi kumwe na cya siporo gusa nyine ndutwaye n'ibintu bakoze neza byishyuye bamwe bakamubwireka baramubwira mu kanya tuba turi kumwe nyine ukumva iki I miss you too. It's a fault. Mas ainda fui com mulher. Love you. I love you. Oh. Baby, nsigaye mvuga love you tutari kumwe. Serious? Yego. Kuvuga love Love you. you too. Ngira kubwira Yego baby none se. nese kujya utabimbwiye yaratwari turi. Baby rega niyo tutari kumva mpamvu rero ndi. Yego sorry. Baby please. Tara! Love you. Ziba tembe. Kajya kuri telefone kagahamagara abandi bagabo. Garabi wagize ukanijirisa ukanze. Sheri don't ukureba. Tatoka! Baby ni sister wa mama wawe. Sister wawe zana mbere. Zana hano ni. Ni sister ariko. Sister wawe se zana nayindi nimero urakanda. Va mubwire. Rusigere wongera kumenya. Nigeze mutimbura. Harya nigeze mutimbura. Kona weze nk'umuntu ugiye kugucuka jeri. Neze nk'umuntu ugiye kuguceka we. Ndakubita ndakura vuba senyi. Nasoni. Uramenye ukajya ukanzerera. Kanze. Nasoni. He? Kabara gufunga. Indo mfunga. Ndashaka kujya kumuza niyo ndaya. Wambura gikiri. Nabi yangi kunyuzu. Usigagira binini. Ntabwo ibyanjye biri kukunyura wenda. Kuki utavuga ngo umuntu ajye no gushaka inshinwa ariko mu bana. Urani ukajya kuca inyuma anshinze. Wambura gikiri. Baby please Baby nabikoze. Oya, kanze noneho mwicire neza ku mugaragaro. Mwice ubibona. Mwite akunda akakantu ubundi nagakundaga njya hejuru.
ko muri mwatuje kavuga kandi mbese tawugiye papu ziracagiye wowe nakubaza wowe nakubaza ko usiri gutiza bahana ngaho utwara n'umukobwa mwiza gutya bahose wagiye urazi mba mubwire madame sizi umutekano hano ukiri hasi ntuzongera kuntekereza n'umunsi n'umwe w'amahero uri kumbaza icyuho ndashaka kumva ariko wumva iki mufite ibibazo amatwi yawe yimutse yagiye kuntu jya muri tuwarete inzoga zabashiranye ashyira gusomya reba usomya ndetse nge toka amafaranga yabashiranye none mutagiye kurwana ngaho yaduhe n'ubundi araturi bugabanye igihumbi wenda nayongera barabeshya hano rero ugenda mahero mbaraga murugutsinda akavuyo kunyumva neza mugabanye amahirwe kuwariza mubwire ikibazo cyanyu kirihe ndagukubita ndakubaza ikibazo abunga iki uraza ye nitwa kinyoni kinyoni muri ikibazo cyanyu ngaho sigarana na kinyoni shirinde ese kugiye none nagenda navugaga nyine yatunganje nawe ariko ratama urashaka uzongera kunshinyura uzongera kunshinyura reka igicucu bira ku mugore mva mubwire nta soni we wa mugore yumva wowe musore ngo reka mutware njye kumva ikibazo cyanyu yewe nakunda umuntu mukuru narabuka saba nase kunga no gutwara bihuriye ubwo shari buri mu ntara kugira ikibazo cy'ugerageza kwanga ubundi ndagira uti nawe wamenya reka ako soni iki gihugu ubona ikinywa n'itabi ikinywa n'itabi genda umubwire reka gira baze ubwo ndaje numva ikibazo cyawe ubwo turaje sasa rero urabona herekana ibitekerezo urayishima ese muze uratwunga cyangwa budura ushoboye kunga bashwanye nk'abakuru wumva se uramushira urabona ashobotse kanyumvira usa nuko nguko kukumbira uramurebye murengiye ufite ukuntu zuminga abakubwira ko ari mwiza ufite ukuntu zuminga gutya urandeba andreba ahita mbona umuntu naga ashobotse sava uramugu nimayibo muze ariko shaho sheri wanjye tujya kumuvuga nabi imana yaragiye nawe niba uje kutwunga twunga cyangwa se nigendere iragufata nigendere ndetse kari kumva okay muze akora mu ngo n'ubwere mugata erera na rero rero kigira ikintu twumvika urabona yewe uko meze agira ngo mubwire ikintu kimwe nyine ari ishyiro ushaka kukubwira kijyanye no kutwunga icyo nicyo nshaka ukaba watandukana nyine kanyumvira gutandukana se kandi ntabwo bijya kujya twunge twongere tumere neza gutyo njye na sheri wanjye oya ariko niba wanyitegereje igihe ufite amafaranga naraguha ikindi cyose twunga cyangwa nigendere ndafite amafaranga wakibagirwa eranyeranye mugabo bakugesha umugore wanjye ukasaza muze yiruka ariko murimo biki sheri sheri ari ngombwa murimo biki nakubwiye murimo biki wamusinze sheri nga amafaranga ayahe ndakurusha amafaranga ndayandusha byo kuko mfite igihumbi tugende